ufite icyuma ubundi ngiye kwaka amafaranga uyafite ukanzana ntabwo ububona mwebwe muzashaka ubundi buryo apfa sibyo ariko nta maraso avuye hanyuma iki cyuma kizaba mu kimenyetso mubona gute ko giye mama rwema nabyara umwicanye mu nda yanjye bafashe mukuru baranzengereje pe aranzengereje ku buryo numva maze kuruha ganiriza umugabo umubwire ntago waje kubabarira mu hano ubona kubgiye nta namagambo mfitanye nawe ubona aje kurana imusaza wanjye Yes, you are a friend. Yes, you are a friend. Nitwa Mukandasumbwa Karine nkaba ndi director w'iyi filime Agasaro series nkaba ari nge mwanditsi wayo kandi nkaba na producer wayo bakaniko kazi nkora kuva ku tariki ya 2 kugera ku ya 30 na kazi menyereye no kuvuga ngo mfata umwanya nkabanza nkandika nkazakurikizaho wo casting abakinnyi ubundi tukazinjira muri shooting nyirizina igitekerezo cya filime Agasaro no kuvuga ngo iyo umwanditsi agiye kwandika bafite ibintu byinshi yagiye areberaho icyavuye ku kuba aba sosiyete nyarwanda cyangwa se n'ahandi bakunze kumva ko imiryango ibanye ikundanye kandi ifite n'ubushobozi itita ku miryango yabo rero iki gitekerezo kirimo abasore batatu bavukana umwe muri bo mukuru ni umukire kubirebeka ku maso no ku bushobozi bene nyina rero bazi ko bagomba kubaho batunzwe nawe bambikwa nawe bafashwa nawe uwiga kumva ko agomba kwishyurirwa nawe utiga kumva ko agomba kwambara ipantaro nziza koko umuvandimwe yayimuguriye ibyo byose rero umuvandimwe arabibakorera akabafasha akabaha ubushobozi akaba amafaranga ariko ntago banyurwa koko iyi filime yerekana ko bagera ku rwego rwo kuba umwe muri bo yavamo akicisha mukuru we bitewe nuko yumva atanyurwa nibyo abakorera amazina nitwa bakura majuma ndi gukina muri filime Agasaro series role mfite ntiyo ndundu umusupporter wa main actor ariko nubundi nzana ikibazo mu muryango bifite icyo byigishanye ikintu cya mbere ntukuba wasomye ubundi ugomba kuba wasomye ukamenya uriwe ukamara kumenya uriwe ukiyumva wowe ubwawe muri icyo gitabo uko bimeze kajya mu isura ubusanzwe ntago nsanzwe meze gutya impamvu meze gutya nuko ko nayo namenye role nzakena nagiye muri uwo mwambaro nyine ikindi cya kabiri ubundi ni byiza kuba uhumeka neza ufite ubuzima bwiza sport ni sava ubuzima ikindi cya gatatu ni discipline kumenya ngo ugiye guhura n'abantu bashyashya cyangwa se niyo mwamumenyeranye ukamenya ngo hari uburyo witwara mu bantu kagiriyo discipline kandi ukamenya ikintu cyitwa time management nibwo kubwiye saa moya up to time kabuhari uburyo nabonye mu role rero I was at home nandi mu rugo noneho ngiye kubona mbona telefone yanjye actually nta akenshi nta nimero nta soneri birimo nagiye kubona mbona sinzi ibyo nari ndimo mbivuyemo nsanga missed call mpamagaye numva umuntu kubera ko nimero zo ntazo nari mfite noneho arambwira ngo hari filime tugiye gukora arayinsobanurira ariyo ambwira n'ibyo ngomba gukoramo ndamubaza se ibyo bintu urabona byakundara ariko nkurikije uko nakubonye ibintu twabikora bigacamo neza ndamubwira okay nibyo kizero kimfitiye why not kubera ko uburyo uri umukinnyi nyawe role zose baguhaye igomba kugwamo ndavuga okay tekereza namutse reka tubikore rero nuko nguko nisanze bampa iyo role nitwa Twisenge Xavier
ndi umukinnyi wo muri filime Agasaro. Ndimo gukina muri no filime ndi umumama muri uru rugo ari njye mama Agasaro. Ni filime nziza y'uruhererekane irimo abakinnyi bagiye batandukanye kandi abakinnyi bazi icyo gukora ubona bazi niba ari ukwactinga bakactinga nyine ubona yuko ibyo bactinga bibarimo. Nk'umukobwa ikintu iyo mbonye muri sinema ahantu tugeze urwego tugezeho biranshimisha kuko mu myaka yashize twe tumeze nk'aho turi inyuma binyereka yuko imyaka iri imbere dufite kugera ku rwego rwiza kurusha aho turi kandi binyereka ko n'abakobwa dushoboye twifitemo imbaraga kandi nanone icyo dukunze dushobora kukigeraho nta mbogamizi cyangwa nta kindi kintu kidutangiriye. Ikintu muri no sosiyete nyarwanda dufitemo hari igihe abantu bibaza yuko umwana kugira ngo abone urukundo ari uko ufite byose wifuza ufite amafaranga ufite ubushobozi buhagije ariko si byo ahubwo umwana igihe icyo ari cyo cyose akeneye urukundo ruhagije. Intororero ndimo gukina iragira ngo yigishe ababyeyi kubasha guhereza abana urukundo ruhagije ni na cya gihe baba batanakiriho ya souvenir ihora igaruka mu maso y'ababana ku buryo nabo baba abo kwifuzwa. Niyo mpamvu kenshi usigaye ubona abana benshi baba za marine ku mihanda hirya no hino ni rwa rukundo baba barabuze. Umwana akeneye urukundo akeneye kwitabwaho icyo ni numva irimo kwigisha abantu no kugira kumenya uburyo barera abana babo. Ibijyanye no kuba umuntu yagaragara nk'umuantagonist nibyo ni byiza ko umuntu ayibona gutyo kuko bikwereka ko role baguhaye uri kwiviva. Rero iyo uviva role baguhaye ugomba kugaragara nk'umuntu mubi ariko hari abandi baba babizi n'ubundi kutari umuntu mubi ni sinema. Impamvu tugaragara nabi ni kubera ko hari ubutumwa bushaka gutanga ku bantu runaka kandi bushobora kugira icyo bumara. Rero ntago numva ko ari ikibazo rero ko umuntu yambona nkaho ndi umuntu mubi kwa ko yabonye ko ndi chef de bande muri filime runaka ahubwo ni byiza. Mbona muri iyo sura nawe nimba hari ukundi witwara nk'uwo muntu mu buzima busanzwe wigireho urebe ibyo ukora bitari byiza urebe neneho n'iki umuntu agushakaho cyiza wagakoze. Abantu bo bajajinga izo filime dukora ngo ni theatre ntagari filime nk'izindi ziri kuri standard nk'iz'abandi babanze babikunde babirebe bamenye icyo dukeneye aho dufite imbaraga nyiya ni hehe neneho baheraho ngaho badutera inkunga badutera izo mbaraga tuzamuke nyine twicare kuri iyo revo bo bashaka ko twicara ibintu bizagenda neza. Ntago abandi bari kuri iyo revo batangiye ariko bameze bafite abantu bagiye babafasha ibindi bihugu usanga sinema ni umuco mu gihugu ariko twege nagaruko bimeze nahangaha turashoboye ni imbaraga dushyiramo nyinshi n'urukundo tukagira aho tugeze kuri ubu ngubu. So yaba ukina yaba abategura ntihagire umuntu uzavuga ngo oya dushyiremo imbaraga nyinshi cyane ndabizi bizava ku rwego rumwe bijye ku rundi igihe runaka kandi tuzishima twese hamwe. Nk'imyaka icumi iri imbere ndahamya neza kuko ningira amahirwe yo gukomeza njya mu maboko meza nk'ayo ndimo nshobora kuzaba ndi umukinnyi wo kwifuzwa cyangwa mfite nanjye benshi imbere y'urumodo ku rwego rw'abakinnyi ari narwo ndiho. Bo niba hari umuntu wumva ashaka koko gukina mu filime nyarwanda cyangwa gukina filime yishaka kubikora for fun ijya kubikora for fun ari nabyo nkeka ko bimwe na bimwe bigenda bitwicira amazina mu Rwanda ugasanga umuntu avuye hawe nano runaka cyangwa niba wenda ndi nka boss ashaka abakinnyi batari bumvune abona ari buhemba nyamara akaza yaza gutanga ikintu atanze ku isoko ugasanga ariho bazatangira bavuti abantu b'abanyarwanda ibyo mukina ni ibiki. So niba wumva koko kugira duheshe igihugu cyacu ishema natwe twiheshemo ubwacu muri movie industry yo mu Rwanda dukoresha abantu tubona ko bashoboye twikoresha abantu bitewe n'inyungu runaka dushaka ariko inyungu z'aka kanya urabona muri PARU umuntu ashobora gukora yego mu Rwanda bikarebwa n'iki ariko ugasanga product watanze hanze ntago iragarukiraho kandi dushaka ibitumbagire. Iyo ufashe umuntu ubizi rero ni hahandi usanga abantu bo hanze baraguhamagara bari baraguhamagara gutya na gutya ukumva ko buriya man ibintu biraryoha buryo iyo wakoze ikintu ukumva umuntu runaka agashimira ibyo wakoze nicyo kintu cya mbere kiryoha. Ariko buriya nukora ikintu ukumva nta telefone naki undi mu producer akavuga ati
cyangwa umuntu akaza akambwira kuba katubonye atari bukwishyura akagutwara ngo reka ntware uyu nguyu ndamukinyisha tu kumva ngo urumustari wizina kandi nibyo utanga ntabyo uzi you know so ibintu byacu tubishyemo u professional ntago nacene cyo umuntu utari winjira muri sinema sinema iyo ikoze nk'akazi ukayikora nk'umwuga irakwinjiriza bitandukanye no kuyikora ushaka kwishimisha kuko ari n'umuntu ushobora kuza muri sinema yumva ashaka kwishimisha ukamushyira muri seri yawe agakina scene imwe ebyiri episode ya mbere gasohoka ya kabiri ariko wamukenera muri shooting ya episode ya gatatu agahita avuga ati nge naragafashe nabaye mu star ke nashakaga byarukuza imbere ya kamera urumva icyo gihe abaguteye igihombo kuko ufite ukuntu wari wamwinjije muri sinema uzi ko muzakomezanya aviremo hagati bigiye kuguhindurira script rero iyo umuntu aje muri sinema ashaka kuba umustari bishobora kumuhombera rimwe na rimwe namubaza ngo mbese sinema ishobora gutunga umuntu ugasanga ariko kukubwira ko itamutunga kuko nawe ubwe nta kintu yamumariye ariko iyo winjiye muri sinema uzi ko ari akazi kawe ugiye gukora ka buri munsi sinema ishobora kwinjiza sinema ishobora kugutunga kubera yuko nk'ubu ngubu muri season ndi gukora zirenga enye nkoresha abakozi reka mbita abakozi babyihanganire kuko n'ubundi baba bari gukorera amafaranga nkoresha abakozi barenga 30 kandi nta n'umwe ukora ngo ataye nta muhembe kandi nta n'uwo nari nahemba munsi y'ibihumbi byibura 10 ku munsi ubwo bivuga ngo rero ubigize nk'akazi byakwinjiriza yaba umudirector yaba producer koko iyo ucuruza ibihangano byawe byanze bikunze ntiwashora ngo usubireyo wahombye wongere usubireyo yaba n'abakinnyi muri rusange bagabo namwe bagore basabo n'abanyabo nimba ariko bivuga simbizi ikingenzi ni kingiki iyi filime yitwa Agasaro series ica ku Gasaro Kera TV please turasaba twinginga murabize muri abacu mukorana natwe kugira ngo tuvaho turi tugere aho twifuza kugera injira kuri YouTube kanda Agasaro Kera subscribe impamvu ni iyi no kujya kurikira ino siri ni siri nziza irimo message wifuza wowe nabawe kwashatse kuba tarashaka harimo amasomo menshi ntuzivuge ngo ushaka kuvuga ngo nago ndashaka nibya birareba abashatse ariko ntago bireba ngo ngawo uwari wese biramureba niyo mpamvu nkifurije kuri ibino filime ni nziza cyane rubyiruko mu mama mukecuru umusaza ni filime buri wese akwiye kwigiramo amasomo menshi turabakunda cyane bibe byiza